duheraho nyiragongo nyuma y'imirwano yejo tariki ya 7 MVeto yigarurire position ebyiri ku musozi wa Kanyabuki ahagabana ahagabana na FDC urongo na hahoze haba FDL ndetse na FDC ejuru y'ikibaya bana zile picha ni bafungwa abanyabiko ku prison central ya Kakwanguro ya huko Butembo noneho M23 ahongaho za bweru niyo iri gukomeza gukorera ama operation ahantu bitazasha harya ubwo niyo iri gukomeza gukorera ama operation igira ngo ikomeze irebe uburyo yahuza uwo muhanda na mweso. Quand ce ministre viendra sur le territoire congolais, nous n'avons même pas besoin d'avoir des honneurs quand nous allons au Rwanda et ils ne le font jamais et ils se font respecter. Mais comment nous pouvons vraiment? Dans la ville martyre de Goma, nous recevons le ministre des Affaires étrangères du Rwanda et c'est notre gouverneur militaire qui est au garde à vous. Les cas de 53 328 agents et fonctionnaires qui disposaient de plus de 2 numéros matricules dans les fichiers. Nous avions également... Tuguha ikaze shuti mukunzi wahisemo gukurikira Mari Steven izere ko muri amahoro reka rero tubabwire ko rwose tuje mu makuru uno munsi ku itariki 8 z'ukwezi kwa 11 turi kwa gatanu abantu bose ubu ngubu rwose abameze nk'aho binjiye muri weekend y'abadivantiste ubu rwose bamaze kugera mu kanya gato bamaze kwinjira mu isabato reka tubifurize kugira isabato nziza rero ndi kumwe na Bwana Musemakwere tujije kubaha amakuru y'ukuri kandi amakuru atariho ibinyoma tubafitiye ama operation menshi cyane tubafitiye ama update menshi cyane icyo usabwa wowe nta kindi ni ukutajya kurenyakira amajwi za Mari TV Musemakwere waramutse neza kareka itumba ryageze turi kwikanga turi mu kwa kane yaani imvura yaganutse rwose dore ko mu kwa cyenda ntayo twabonye ubu ngubu nibwiri kugwa ubutitsa kabisa ni ukuri pe ni hatari rwose sinzi uko tuza kubyifatamo aya none se nta nuko bigenda none se iri mu cyayi iri mu gihe cyayi none se umuntu kwa cyenda kuyibuza ngo bikunde niko kuvuga ngo iri mu cyayo nyine ese ngaho ngo rero twigire mu makuru update ya mbere update ya menshi ako duheraho nyiragongo nyuma y'imirwano yejo tariki ya 7 MVeto yigarurire position ebyiri ku musozi wa Kanyabuki ahagabana ahagabana na FDC urongo na hahoze haba FDL ndetse na FDC ejuru y'ikibaya cya Kibumba werekeza muri parike y'Ikirunga cya Nyiragongo ubu tuvugana y'MVeto niri kontrola imisozi ya Kanyabuki ndetse n'undi musozi wundi byegeranye anga rwose M23 yakubise inshuro kuko n'igitangaza urebye M23 ahantu yakuye FRDC aya madefensi yasenye ari hano Kanyabuki ni ibintu rwose ni akazi gakomeye yakoze gute rero ari akazi gakomeye izi defensi zari ziri hejuru ya M23 zinyundaniye M23 yo defensi zayo zari ziri hasi mu mubande wako gasozi FRDC yari yaragira de borda yubaka hejuru yabo hasa n'aherereye ku ruhande rw'Ikirunga ariko mu hejuru ya M23 neza ku buryo M23 muri rya joro mu joro ryejo ryakeye aribwo FRDC yari yagiye yohereza utudrone nyine tuno two gutaka kandi utudrone akenshi iyo twakoze ubwo biba bigaragara ko aho ngaho imirwano iri gututumba ko bashobora mu masaha make bashobora kuba babasaka
bitewe no kutwe tu drone tuba twamaze kubaha amakuru ahagije bakeneye. Makumyabiri na gatatu rero mu kwa kundi yaturashe ubwo nayo imenya ikigiye kuba iravuga uti ewa abagabo badusaze bakatumanukira mu gitondo ntabwo byatugwa amahoro. Kure Faride se kwa kundi yageza muri iryo joro yakumva emuventura iri kurasa utwo tudrone nayo irarasa na emu irarasa ariko emuventura yo irasa iri kwa divasinga niba kwangwa muri wa musozi bagira ngo bari gusheringana nayo nawe burya emuve wayo ingabo zayo zafasiyeho zazamutse ka gasozi zabasanze bwagiye gutya ewane noneho barimo isasu kurindi isasu kurindi gusa icyo nabwira abantu benshi hari batari babashije kumenya ni uko umusaza Makenga noneho yari yahigereye ku rugamba reka cyane rwose ufite amajwi yese ariko kogagiza urugamba ntabwo amajwi yari yasohoka ariko kogagiza urugamba ariko icyo nakubwira cyo ntabwo ajya kuva iyo yari ari ntabwo yari yaje avuga ngo aje kuyobora urugamba ahubwo yari afite kuza aje gusura irusi ziri hano ku buryo yazanye nuriya koroneri Nzenze nuriya generali Baudouin Ngaruye bari bafite gahunda yo kuza hari yego ubwo noneho igihe bibaye ngombwa ko intambara iba abasaza badatinya ibintu by'intambara n'iki ibyo ntibyababuza kuza ejo baraniyizira iyo ntambara yabaye bari hariya baje kurasa izo defense niyo bari uri kwikomandingira uti ewana izo defense ntizongere kubaba hejuru sha muzikuremo bazikuremo zimanuke hasi barazimanuye za defense zose zabaga hejuru mu kirunga zaramanutse zijya hasi urabeshye bari hejuru zose barazimanuye ni defense eshatu kwanza none ubwo bagiye kuzicucumira hasi rero kuko bumva bari hejuru yabo bakuyeho musaza rero ejo yari ari hariya uko abagabo batatu rwose bakomeye cyane bari bahimbereye ubwo rero abahungu nabo si ukubikora na kuraje nyinshi ubusanzwe bagiraga kuraje narindi noneho wenyewe yifatiyemo bamwiyumvira nari hafi aha ababwira uti mukore ibisha ni ka motivation ku ngabo iyo babonye shebuja yahageze nawe urabyumva ko rero izo defense barazirashe banabacyaginga n'ibikoresho byinshi ageze bamaze kuba bakura barakambika gusa iki gitondo cy'uyu munsi ho nta mirwano ihabyukiye. Rero bwaramuze makwere, hari itangazo ryasohowe na AFC M23 risinywaho n'ushinzwe communication bwana Lawrence Kanyuka. Mu ncamake agira ati AFC M23 ifuje kumenyesha imiryango mpuzamahanga ndetse na za guverinoma zitandukanye ko ceasefire yasinywe yatangiye kuviyorwa cyangwa se yatangiye kwangizwa na leta ya Kinshasa. Ati leta ya Kinshasa yatangije ibitero ku basivire biri kwangiza abasivire mu bice bigiye bitandukanye birimo Bwito ndetse na Masisi. Rero ngo dushingiye kuri ibyo ngibyo rwose turamenyesha imiryango mpuzamahanga ko tuzagerageza kurinda abaturage kandi ngo twiteguye kuzakomeza gucecekesha izo ntwaro ziremereye ziri kwangiza abaturage ndetse n'ibyabo. Ati ibyo bikasinywaho umukono na bwana Lawrence Kanyuka. Rero urumva ko mu by'ukuri aba bagabo ibyasize faya ngo nibabikozwa mu gihe cyose abaturage bashinzwe kurinda bazakomeza kubangamirwa ngo na asize faya bazigera babona imbere y'amaso yabo. Itangazo ngiri rwose ubwo iryo tangazo wavuze uti rwose twe tuzakora ibishoboka byose turinda abaturage bacu ibyo hari icyo bivuze
Oya niko imeze ndi kubona Lieutenant Colonel uri ngoma yagize ati la coalition gouvernementale ngo yakomeje kugaba ibitero muri zone zitandukanye. Ndi kubona hangaha yerekana aho ARSM Ventura ifashe nimugoroba mu bice bya Kibumba muri Gisagara Kibumba n'ubundi. Rero hari kugaragara ambulance iri gutwara za mighty, iri gutwara imirambo isa nk'iyerekiza za Goma yavaga mu bice bya Ventura. Urumva Ventura aba high free baza batwara izo mighty n'inkomere. Dore ngi ambulance rwose aho iri kugenda ni mu gace ka Kibumba yerekeza mu bice bya Goma. Ni umuhanda munini ariko na kaburimbirimo. Kaburimbirimo hakashoboka no muri uyu mujyi wa Goma. Nagikora ni umuhanda munini uzisanga nawo nta kaburimbo. Ndikubona agasoko ka kanuza ka Kibumba rwose hari fuso yuzuye amakara rekareka. Mbega gasoko na gasoko ku muhanda rwo. Imihanda yane wacu nta makaburimbo ari imihanda y'ibisaka amabuye gutyo. Abagira amahirwe bagira umuhanda wuzuyemo amabuye. Uko mu bigaragara igiye ureba M23 mu bice yoboye ntiriko uhegundi wenda kiragira igihe cyo kuba yazakora imihanda gushyiremo kaburimbo, ariko ahantu iri gukomeza gukoresha umuganda wo gukora imihanda ubona ko nibura M23 mu byo iri gukora ibiri kurwana n'iterambere ry'igihugu cyayo. Mu by'ukuri magingaga nawarenganye M23 kuko yo iri kugerageza gukora ibyishoboye kandi inyeshyamba n'amafaranga ziba zifite. Inyeshyamba ntabwo ari guverinoma gusa ibintu byananiwe guverinoma. Inyeshyamba urumva zapfa kutazibigeraho ako kanya. Oya iri gukora uko ishoboye. Amabuye ari aho batenda kujya kugura igakora mu ntuza wenda mu dufaranga duke ifite ikaba igakoresha uko ishoboye. Mu gihe FRDC yo amafaranga y'igihugu iri kugenda ikayashora mu byo tutazi nk'iri kugurira imishire byo kumara abaturage ba Kongo. Akagize gutya ngo wenda iyakoreshe iterambere ry'igihugu. Abaturage bacoronje babona ibyo kurya.
kuryama urwaye babona ubuvuzi abana babona uburezi ibyo ndibyo hari mu gihe usanga ubu ngubu mu bice mu ventura iyoye abaturage abana bariga bavurwa baravurwa cyane ko twara mu gihe cyashize se cyangwa n'ahandi mu ventura ibifashe vuba hari igihe usanga nk'ibitaro byaho abazalendo aba FDR baragisabye nta miti icyo gihe M23 ikintu itikora itubwira abaturage uti umuntu wese ubyaje urwara aje aza tumuvura ukabona ko ifite imikundo abaturage ihasanze rwose waba warwaye ukagenda mu kigo cyayo bakaguha imiti yuzuye bakakuvura neza bakaguhereza n'igihe uzagarukira utanga ugize gute bitaye ku baturage kabari byo ukunda gusanga mu bice mu bintu biherereyemo abaturage bayo baba yishimiye rwose barikunze kuko mu gihe gishize gitoya ujye usanga umuturage yarabona agatena kiruka ariko ubu wabona atene bakaza bakubakora abavandimwe bakaganira yarwara bakamuvura yagira ikibazo bakamwitaho ubwo rero umuventura urumva ko ibikora igishoboye rwose mu buryo bwa aribwo bwose iragerageza dukomeze n'amakuru rero nawe ndatanga umwanya tugeze ayo wateguye nuko umugabo bita ngo Vitali Kamere ukuriye inteko ishinga amategeko ngo yifatiye ku gahanga umuntu bita Peter Cirumwami guverineri militaire cyangwa se Faustin Kapende ukuriye umujyi wa Goma meya w'umujyi wa Goma yabatutse arabatukuza arabatuka ku mabere y'ababyeyi babo uri kumva ati ni ibigoryi ni ibicucu kuba byaremeye ngo kwakira ngo ambasaderi Olivier Nduhungirehe w'u Rwanda mu mujyi wa Goma ati uwo bita perezida w'inteko ishinga amategeko Vitali Kamere yamaganye ndetse anatuka guverineri Peter Cirumwami na meya w'umujyi wa Goma Faustin Kapende kubera ko ngo bakiriye ambasaderi Olivier Nduhungirehe ministre w'ububanyi n'amahanga umva dire madame la première ministre toute notre indignation de voir que le ministre des affaires étrangères du Rwanda arrive à Goma, ce n'est pas mauvais puisque nous recherchons la paix, nous sommes pour la paix, mais que vous puissiez lui donner autant d'honneur. Et le gouverneur militaire et l'inspecteur provincial de la police, je considère pour moi que c'est très grave et que nous ne savons pas ce que nous faisons pour terminer. Donc il faut lui dire la prochaine fois quand ce ministre viendra sur le territoire congolais, nous n'avons même pas besoin d'avoir des honneurs quand nous allons au Rwanda et ils ne le font jamais et ils se font respecter. Mais comment nous pouvons vraiment, dans la ville martyre de Goma, nous recevons le ministre des Affaires étrangères du Rwanda et c'est notre gouverneur militaire qui est au garde à vous avec l'inspecteur professeur de la police. Non, ça nous disons non, transmettez cela à madame la première ministre que tous les députés sont indignés par ça. Nous soutenons le processus de Luanda. Nous voulons que ce processus aboutisse très vite. Et avant longtemps, nous aurons besoin de madame la ministre d'État des Affaires étrangères pour mettre au parfum aussi les élus du peuple. On vous voit dans toutes les villes. Pourquoi cette réunion n'a pas eu lieu, par exemple, à Mbujimayi ou à Matadi ou à Kenge, le vice-président allait les accueillir là-bas et leur donner quelques secrets de nos ancêtres là-bas. Ou à Lissala, voilà, par exemple. À Kabinda Lomami, ou à Lubao. Merci beaucoup. Urabona zino nebe z'abayobozi ukuntu ziba zizunguza? Cyane rwose. Abagabo rwose bazicayemo ndi kubona bari kwizunguza bavuga bahamye. Bavuga bati rwose ati ibyo ntabwo tubyumva. Ngaye nguko rero garose makuru wakomeza n'andi makuru mu kanya ndi buzogaruka n'izindi nkuru z'ubutembo n'Ikinshasa ndetse na Warikare ndi buzogaruka kandi n'izindi nkuru zikuvugwa muri Rucuru. Nguhaye ijambo nawe
gira makuru utubwira muri rusange. Makuru taragira na makuru ubundi ya za wari kare hano pinga abenshi bamaze kuhamenyera. Ubu iyo tuvuze ngo ni muri axe ya wari kare bahita bumva pinga, nyuma yuko M23 yanze kuyinjiramo ngo iyifate, byahaye wenda amahirwe FRDC kugira ngo ikire ya mpumu ishire na bwa bwoba yiyoruganize yebe kuntu ya nayo noneho yongere itekereze kuba yagaba ibitero kuri M23 kuko M23 yari yagize gutya isa n'isubiye inyuma ihagararira peti kunze kumva badasobanuke bakunda kubita ngo ni peti. Ubwo M23 iraza ikwamira ahangaha, mu gukwamira hano abariho ishyira ibirindiro byayo neza ihatuza, ikunda gukora ibintu byayo kubona ituje nk'umuntu uri gukina gemu amenyereye. Kuno neho ba FRDC babonye na wambari babo bose babonye M23 isa niyahaye intambwe zingahe zo kuba bakwitekerezaho kurusha abangaba, kandi wasanga bagize gute bagize ubwoba, ahubwo turebe ko twagira gute twabataka. Umunsi w'ejo nibwo bagize gutya barahataka bataka M23 ewane, ubona basizuye ntako batagize rwose, baraza M23 barayirasaho irabakira ibakoramo bigeze aho baravuga uti no twibeshe wa mugani abangaba, ahubwo menye bataradutinye bari batwiteguye. Ubwo barongeho baracinsura bariruka ngo ati mureke tuje kongera kugira gute gupanga izindi gahunda z'uburyo twazagaruka kongera kubataka. Ebo niyo cyane bakurikira yewe. Barongera basubira muri centre ya Pinga. Isantire ya Pinga rero ubungubu bakaba arimo bongeye gusubira, n'ubundi muri iki gitondo nibwo bongeye kumvikana amasasu. Birashoboka ko aba wazalendo n'ubundi baje kugira ngo batere ibuye mu giro ngo barebe ikivumbukamo, nduzi ko atari ukuza kuhangana nayo ngo bayihakure. Ubwo ubungubu nibwo nabwo bongeye kuza guhangana nayo muri iki gitondo. Nuko muri iki gitondo imvura yabyutse imeze nabi ku buryo abantu bari hano za peti umuntu atari kubafatisha neza. Ariko itonze nuko ubungubu n'ubundi amasasu yahangaha aracyaje mbese mu bigaragara hano uburyo M23 ihari iri kubereka ko bagira ngo nayo iri gukora igitazo cyangwa nti mbese ntabwo ikunze kuba yabagaragariza neza ikintu ishaka cyanyacyo, bigatuma umwanzi wayo rero nawe ayoberwa icyo ishaka cyanyacyo, bigatuma nawe ayoberwa icyo ari bukore. Niba uri ukwataka ngo abarase bakaba banafite izo mbaraga, ariko ubundi ntabashobore ngo batake ngo bakure mu santire barimo nk'uko wabiteganye. Gusa M23 twese turacyari mu rujyo, ntituramenya impamvu wenda yaba ikomeza kugera kuri uyu mujyi wa Pinga igasubira inyuma. Ubwo ibi ngibi ubwo wasanga ari impamvu zayo bwite muri bwa buryo bwayo bwo kuba idashaka kugaragaza ibijyanye n'ibyo ishaka, ahubwo ibigaragaza ari uko yamaze kugira gute kubikora. Ubwo ahangaha niko bimeze. N'ubundi tuvuye iyo Pinga twazamuka mu bice bya Bweru, M23 naho niho iri kujya ikomeza gukora ama operasiyo ari aho hafi ya Bweru, ikomeza gushakisha abanyatura na FDR kuko yafashe ahantu bita i Bweru. Bweru ni ahantu hari umuhanda umanutse ujya za gashuga
kuko hari umuhanda umanuka ugahinguka hagati ya Gashuga na Karembe ariko mukiranga ibwero hakaba nubundi undi muhanda uce mu kaboko kiburyo werekeza mwese ubonaneho M23 aho ngaho za bweru niyo iri gukomeza gukorera ama operasiyo ahantu bitazasha harya ubwo niyo iri gukomeza gukorera ama operasiyo igira ngo ikomeze irebe uburyo yahuza uwo muhanda na mweso kuko yamaze kubihuza kenano ibihabonye izindi mbaraga zo kuba yagira gute yakomeza kubona imbaraga ziyihuza ziva mweso ziva muri rucuro zikaza zikagera mweso zikomeza bazamati nabibwe no muri ayo mashamba kuko ko gahanda igafite nubundi kayihereza imbaraga zo kugira ngo izafate zabibwe imanuka iba yageraza byondo ifunge wenda uri muhanda uhuza uhuza pinga na masistema ku zone korera M23 izo ngibyo nabyo nibyo iri gukurikirana ikomeza gukora ama operasiyo ari hagati ya Mpati se cyangwa ya Bweru na mwese mu gihe hano Mpati ho na za Kivu yo na yandi masasu ahari aherereye mu ruhande n'ubundi ubwo ruhande rumwe rwa za Bweru na Pinga Garose makore reka duse nk'abasubira ikinshaso gatoya ikinshaso n'ubundi twavugaga ku bya Vitali Kamere rero mu ijambo ngiye kuvuga yavuze ko ngo agiye kohereza itsinda ryamwe mu badepite izaba delegation yizwe n'abadepite uboneka ishinga amategeko ngo bazoherezwe i Kampala ngo bazabayobowe rero n'uwo bita Honorable Mende Lambert ngo bazabaje mu biganiro ngo ubugande nyine n'ubuyobozi bw'ubugande mu bijyanye n'ukunga amahoro n'umutekano ngo yaboneka mu burasirazuba bwa Congo umva uko yabivuze plus que j'ai décidé d'envoyer une délégation à Kampala des députés nationaux qui sera délégation qui sera conduite par l'honorable Mende Omalanga. Nous avons besoin de parler en toute sincérité et en toute vérité avec nos homologues ougandais. Parce que nous voulons savoir clairement est-ce qu'ils s'inscrivent dans la voie de construction de la paix avec la République démocratique du Congo, ce que nous allons saluer, ou alors qu'on ne nous prenne pas pour des naïfs, au nom d'une opération de paix, vous venez semer encore des germes qui vont ramener l'insécurité encore plus grave. On peut pacifier Beni, mais si Irumu devient d'insécurité. Ari kuvugurisha agiye kohereza itsinda i Bugande izagiye gukora ibiganiro rero tukiri ikinshasa ndagira mubwire ko abakozi barenga 273 bavumbuye ko bahembwa muri magendo badakora akazi mu nzego za leta no mu gisirikare cya FARDC byatangajwe na Jile Aringete ukuri expectation general finance IGF mvuko yabitangaje. De ce travail de titan abattu par l'IGF, il ressort des cas d'irrégularité graves. L'inspection générale des finances vient de constater les cas ci-après. Nous avons 145 604 agents et fonctionnaires de l'État qui sont dans les fichiers de la paie avec des numéros matricules fantaisistes. Deuxièmement, nous avions constaté le cas de 53 328 agents et fonctionnaires qui disposaient de plus de 2 numéros matricules dans les fichiers. Nous avions également constaté le cas de 93 356 agents et fonctionnaires de l'État qui partagent les mêmes numéros matricules avec d'autres agents de l'État. Nous avons également constaté
les cas de 931 agents et cadres, particulièrement du ministère du budget, qui étaient payés sur plus d'une liste. C'est-à-dire, ce sont des gens qui se sont arrangés pour se faire payer sur plusieurs ministères au même moment. Et enfin, nous avions découvert 43 725 agents de l'État qui sont payés sur la liste de Sécopé et des forces armées de la République démocratique du Congo, sans que ces agents aient été déclarés ou reconnus par leurs services d'origine. C'est donc une nouvelle boîte à Pandore que vient d'ouvrir l'inspecteur général chef de service, Jules Alinguete. Suite à ces fraudes massives, le Trésor public accuse tous les mois un manque à gagner d'environ plus de 148 milliards de francs congolais. Pour l'IGF, ces cas d'irrégularité seront désactivés en toute urgence et les fraudeurs mis à la disposition de la justice. Ingayange. Ibaze abakozi b'umbi 273 bahembwa kandi badakora. Harimo bapfuye, imishahara yabo irasohoka of course. Harimo bapfuye, harimo bavuye mu kazi, harimo abamagendo batanariho bahimbwe gusa. Harimo bariho bahembwa badakora, umuntu akaba ari umukozi wa leta kandi rwo yicariye mu rugo, umushahara wo kwezi usohoka. Kongo wagorwa we. Ngo hose hamwe hamaze gusohoka amafaranga angana na niba miliyari 140 z'amafaranga Kongo ngo zimaze gutakara kwabo bantu kandi ngo ari abantu b'ibicupuri gusa batariho. Ifite byinshi bikwiriye gukosorwa. Nabibaze abantu 100,000 kongowe naho wari ushoboye. Yewe ni hatari kabisa. Rero wari kare wazendo bavuga ko bisubije uturere twa Mpeti na Minjenje muri Agisampinga nyuma y'imirwano ikomeje yavuye ejo ubwo bagabaga igitoro kuri Muventura. Gusa amakuru amwe avuga yuko imirwano ikomeje muri Mpeti na Minjenje ku ruhande rwa Muventura nacu baratangaza. Gusa abandi bakavuga ko MF noza wazandetse na FDC ari bya bindi byabo nyine bisanzwe byo kwikina, bavuga ko bafashe ubuce kandi bategeze babufata. Ubona abangaba bakunda kurwana ku rurimi, bakunda kurwana ku rurimi, baba bagira ngo haba kwanza ugasanga haba n'ibitangazamakuru nyine biba bibogamiye ku ruhande rwa FRDC bajya batangaza ibyo bategetswe gutangaza. Niba habereye imirwano bakabwirwa uti mubutangaze ko hafashwe n'ingabo zacu. Yego. Ubwo rero akenshi bakunda gufata uduce ku rurimi, bakunda kwica ma general runaka ku rurimi, bakumbese nyine ibitangazamakuru biherereye ku ruhande rwa FRDC ntabwo bitangaza amakuru nk'uko ari, ahubwo batangaza amakuru bitewe n'uburyo babitegetswe. Yego. Peti rero petina minzenzi ntibigeze banayigeramo. Peti hano niho baba bari kurwanira, nabwo ni mu nkengero za peti werekera pinga, ntabwo ari peti dani bari kurwanira. Ntabwo nk'uko nawe babwiye ejo, nibwo baje bahandaho ntako batagize bapanga wapi. M23 irasubizayo, uri kubona ko iri kubarasa, bo bakumva ko baje bajya ku gitero simusiga, ariko ya M23 yaje kubarwanya, ukabona yo iri gukora ibintu gake ituje, nk'aho iri gukina gemu isanzwe ikina nyine ituje, ugasanga hariya ngo haturutse nk'ingabo 200 za wazaledo, haranyatura izi n'izi, hari izi n'izi, waje gusanga nk'igitero cy'ingabo 200 bafashe nk'ingabo zitegeze no muri 20 za Muventura, uti mugende mudukubitire bari abajinga sha. Abandi rero bagahangana bakabona Muventura iri kurwana imbaraga zitagabanuka. Abasirikare niba ari abasirikare 10 ubwo nabo niba bari wowe bari wa Musahada, abandi nk'abo ugasanga nyine uburyo
bafite uburyo b'ekonomize imbaraga zabo. Abantu bagomba kuba bari baje gusimbuka ku minota mike bari babahumuhakuye byahese byokaje. Ubwo rero abatangazamakuru babiri mu kwa kwa FRDC bati ngo mfite ngo bayifashe ejo guzunga bari kuvuga ati ngo na Karembe ngo bayifashe ngo bari gutangaza ko bafashe Peti na Minzenzi. Ngayo ngayo ko rero nuko byifashe. Muri Butembo rero abavuga ikinyarwanda bahungiye muri Grand Noro abavuga ikinyarwanda bahungiye muri Grand Noro barafashwe barafungwa muri gereza ya Kakwangula mu mujyi wa Butembo. Bamwe rero bamwe bafungiye muri gereza n'abandi babayeho nabi aba ndikwe no nkuri yanditse nabi mu mbabarire nagaro kutamenya gusoma ariko yanditse nabi cyane umva yanditswe no mukongomani ngo babayeho nabi ni ndembe kuko badahabwa ibyo kurya aba nabahunze igihe kinambara ubwo yinjiraga muri Kanyabayonga barahunga kuko batari bazi kuvuga ururimi rw'ikindandi barafatwa barajyanwa muri gereza Butembo. Nkayanje mbega mu yandi magambo muri Samari ubwo intambara yinjiraga mwa bira bice bya Rubero na Kanyabayonga abavuga ikinyarwanda bahise bagira gute bahise bahungira mu bice bya Gara no ruberekeza za Butembo na za hehe rero bagezeyo bafatwa nabi bamwe barafunzwe abandi n'inkambi barimo bafashwe nabi nabyo kurya bahabwa kubera ko bavuga ikinyarwanda kuko batazi ikindandi umva uko babivugamwe ubuhamya butoye bica wana zile picha ni wafungwa wenye wiko kumprizo sandrale ya Kakwangulo ya huku Butembo. Wanasema kwako ni Nyanzale na wengine ni Kihono na wengine ni Mumbandaka. Basi waroo mwema mutumetume zile mafoto mzengine grupe. Shubiko nateseka ni shuba likatana ni piche. Ningie ndani ni piche foto yote mwone na migulu ginshi kuna fuya mumahi. Tulipapichia donge ile iko selfie. Me kwa kumona hivi awezi mwona defwa. Mumekufa watu sisi. Watu sita bakwetu Nyanzale jo abana ba visitere abali padro ya kasho manake banateseka sana na wengine aseni ba Ruchuru na wengine ni banani ba Bambu na wengine ni batongo ni watu karibu 30 ni jumye bali nikataza niingie na telefoni njo nikaongea na ule mkubwa wa prison nikaenda ku fenetre nikabakamatia mu fenetre njo banateseka sana asekuko wa Kihondo kuko wa Kihondo, kuko wa Mbandaka, wa Mugitiri, wa Mkachai, basi wanateseka. Walikuwa na wakamata ile siku ya mavita. Kama ujue lugha wanakukamata, wanakutuma Kanyabayonga. Na Kanyabayonga njoli batumaka huku, njo basi ni kwa huruma sana. Ni kwa huruma sana, muiwe kama mutakia watosha mprizo muna gani. Sawa sawa. Arajirati. Mufate ano mafoto muyakwirakwize mu magrupe menshi cyane mutabariza abantu ngo bamwe bagiye bava muri Kanyabayonga abandi ngo bagiye bava muri Tongo muri Rucuro Nyanzare ngo n'abantu bageze ku 13 rwose bigaragara ko bafite ikibazo cyane barababaye bafungiwe mwiragereza nyine yo muri Butembo ngaye nguko rero bwana Musama kwenyemera dusoreza aha ngaha tuzo gusubira ku makuru y'umugoroba turaza kuba twateguye izindi nkuru nyinshi cyane mugira amahoro y'Imana rero murakoze murakarama. Nibyo koko Intare Tours and Travel Agents icuruza amatike y'indege ku giciro gito. Sibyo gusa kandi bajya n'izindi serivisi zirimo nko gukodesha imodoka, touring, gutembera ndetse n'izindi nyinshi. Bakorera hano mu mujyi wa Kigali mu nyubako ya Tropico Plaza. Winjiriye neza aho Brenda Case bibikorera ugenda ubona ikirenge kigahita kikwinjiza aho bakurira. Bafite n'ishami hano Remera munsi ya CSS Zigama. Ku bundi busobanuro bahamagare cyangwa ubandikire 0780134. Intare Tours and Travel Agents bakora amasaha 28 kuri 28 kandi iminsi yose.